abantu bambabaza ni abantu basota intambwe y'agakiza bagahita bajya mu mirimo y'Imana. Aba bantu barambabaza akaza rero kugira ngo akizwe agahita sota agahita ajya mu murimo w'Imana. Mama ye ubwo mugiye kumbaza muti subwo ibyo birashoboka nyine. Hari abantu benshi bameze batya. Hari n'ikindi kigabo nibutse cyitwa nta bwenge. Nta bwenge cyo kirakaze. Urumva barakibwiye ngo hari ururembo ntikirwa kibaririza inzira. Aravuga ati nzakoresha imbaraga zanjye ariko nzarugeramo. Niyanyuru iyo umuryango ahita yurira inkiki. Yaciye panya aragenda ageze kuri Yorodani. None ikintu cyamugoye yarazi ko abahageze baba babiteguye babasanga hakinguye wasanga harakinze. Intwari zo gukiranuka iravuga ngo ni intwari zo kugira gute? Kumbi umutima wizera ni ushobora gukiranuka. Mu yandi magambo umuntu utizera gukiranuka ntago bishoboka. Wabonye impamvu bikunanira nuko kwizera kwawe ni gukeye. Ubwo mugiye kumbwira ngo kwizera se guke kubaho abenshi niko tuba dufite. Kubaho burya guke kubaho boge banakwihana binginga Imana ikongera. Ngo kwizera guke ngo ntago kubaho nyamara kubaho abenshi ni nako mufite. Yesu hari abantu yigeze abwira ngo mwabafite kwizera ubwo kubaho hanyuma ubwo kurashimwa kwaruze ngo mwabafite kwizera guke mwe ubwo byumvikane ko abagaye ariko urumva niko bari bafite abenshi usanga ariko dufite. Ninginze data batwese kugira ngo mu bintu akora uyu munsi mu bintu akora uyu munsi azamure kwizera kwacu. Igipimo cyo kwizera kwacu kizamuke mu izina rya Yesu. Se ko mutavuga ngo ni kuzamuke turagukeneye nyamara tusakita pifone mai mani dufashe zamure kwizera kwacu. Sifa kwa Mungu. Hari abagiye bakorera Imana. Ba David bakora ibintu bikomeye bagambirira kubakira Imana urusengero. Ba Samusoni bakora ibintu bitangaje. Umwanditsi ntiyavuga ngo ni intwari zo gukorera Imana. Aravuga ngo ni intwari zo kugira gute? Kumva umutima wizera ni ushobora gukorera Imana. Nubundi mirimo dukora yitwa imirimo yabi. Ubu byumvikane ko umuntu udafite kwizera ntashobora gukorera Imana. Amen. Bakoreye Imana. Biriya ntiyabita intwari zo gukorera, ibita intwari zo ubwo ni ukuvuga ngo umutima wizera ni ushobora gukorera Imana. Tujye tunabiririmba niko navuze ngo imirimo idukora ngo ni imirimo yabizera. Ubwo byumvikane ko umutima wizera ni ushobora gukorera Imana. Abantu batizera ibyo bakora byose bavuga ko bakorera Imana, Imana ntabwo ibizi. Bameze nk'abantu bajya mu kigo bakagikoramo batarakiyandikishamo. Shefu cyangwa se nyiri icyo gikorwa abazi nabanditse mu bitabo by'abakozi. Uwo muntu ameze nk'urimo gutanga imibyizi ariko nyiri gikorwa ntabwo amuzi. Niyo mpamvu ni bari abantu bambabaza ni abantu basota intambwe y'agakiza bagahita bajya mu mirimo y'Imana. Aba bantu barambabaza akaza rero kugira ngo akizwe agahita sota agahita ajya mu murimo w'Imana. Mama ye ubwo mugiye kumbaza muti subwo ibyo birashoboka nyine. Use ntago mwibuka bene Sikewa mu gitabo cye byakozwe n'intumwa igice cya 19 ntago mubyibuka. Umugabo witwa Sikewa w'umuyuda yari afite abahungu 7. Hanyuma icyo gihe ni muri Efeso babonye ibintu Imana irimo gukoresha Pawulo. Umurongo wa 11 w'icyo gice uravuga ngo Imana yakoreshaga amaboko ya Pawulo ibitangaza bikomeye. Kandi yakoreshaga Pawulo nawe yagukoresha mu izina rya Yesu. Haleluya! Uramutse ufite kwizera nawe yagukoresha. Hanyuma aba bahungu babonye ibintu Pawulo ari gukora ntibizera iryo zina ahubwo bahita bajya gukora nk'ibyo Pawulo akora. Bageze imbere y'umuntu urwaye bakorwa n'isoni baravuga bati ese tugiye kuvuga izina rya Yesu kandi tudafite. Baravuga bati ntacyo reka twiyaranje. Baravuga bati wa murwayo turagusengeye kira mu izina rya Yesu Pawulo avuga. Urumva we bo nta Yesu bagira. Ntago bamugira ntibanamuzi. Noneho bagiye gukoresha izina rya Yesu ariko Pawulo avuga bo batagira. Urumva barimo barakorera Imana. Ariko barimo barakorera uwo batazi kandi nawe ntabazi. Mu bakozi be ntago abazi.
hanyuma bagera ku muntu urimo abadayimoni bati dayimoni turakwirukana mu izina rya Yesu. Pawulo mama ngo baza guhura n'umuhungu urimo abadayimoni bakaza, bavuze bati mu izina rya Yesu. Pawulo avuga, wa muhungu aravuga ati okay, Pawulo turamumenye, Yesu nawe turamuzi, mwe muri bande? N'amazina yawe kuyavuga byarabananiye. Azinga ishati arababwira ati ngiye kubakosora ku buryo mutazongera kugenda n'izina mutagira. Ngo yarabadishe urushyirukara yarugendana n'umugeri, arabadiha ariko ngo birukanka ngo bambaye ubusa bari kuvirirana. Abantu bo muri Efeso batinya izina Pawulo avuga, baravuga bati ntabwo ari gupfa kurivuga gusa, ugomba kurivuga ari kurifite. Niyo cyatumye n'abapfumu bavuga bati iryo zina nanga turifuza kurigira. Ngo baragenda bagura ibyo bari bafite barabitwika, baraza Pawulo arabasengera bahinduka abakristo. Bakristo bene data, nimba ari umuntu babashe n'abantu bari mu madini, bari mu mirimo y'Imana, bavuga ngo bari mu mirimo y'Imana, ngo bakorera Imana ariko batarizera, bataravuka ubwa kabiri. Aba bantu bateye agahinda gakomeye. Bene abangaba nabo bataniye na batanu b'abapfu, batanu b'abanyabwenge na batanu b'abapfu, bose bari barindiriye intego yabo yari imwe, yari yo gutegereza umukwe. Umukwe agiye kuza abona hari akavuyo k'abantu benshi, kandi abafitanye nabo gahunda ni batanu. Abanza guhuza abapfu kugira ngo asange hari batanu bafitanye gahunda. Muzasome batanu b'abapfu uwo bategereje ntibigeze banamubona no mu mugongo. Yaraje asanga batanu b'abanyabwenge, ngo bahita binjirana, ngo urugi rurakingwa. Rumaze gukingwa abapfu baraza barakomanga. Muzi ijambo yabasubije, yarababwiye ngo ndababwira ukuri yuko ntagize gute, kandi ibyo abanyabwenge bakoraga n'abapfu nibyo bakoraga, ariko uwo bakorera arababwiye ngo ntago mbaza. Hari abantu benshi bameze batya. Hari n'ikindi kigabo nibutse cyitwa nta bwenge. Nta bwenge cyo kirakaze. Urumva barakibwiye ngo hari ururembo ntikirwa kibaririza inzira. Aravuga ati nzakoresha imbaraga zanjye ariko nzarugeramo. Niyanyuru iyo umuryango ahita yurira inkiki. Yaciye panya aragenda ageze kuri Yorodani. Abonye abandi bari kwivumbaguza aravuga ati reka ntago nabiva amatego ubwato. Urabona neza mubyeyi, nene wiremera. Ariko irendera turabakunda sejemba. Haleluya! Haleluya! Ikigabo cyaciye panya kirigera ku muryango w'ururembo. None ikintu cyamugoye, yarazi ko abahageze baba babiteguye, basanga hakinguye, wasanga harakinze. Ahagarara ku rugi ategereza ko bamukingurira, ntibaza kuko ntago bamuzi. Hanyuma arangije arakomanga n'akavuyo kesha ati musigaye murobanura ku butoni. Bati icyo kigambo kivugiwe inahate, murebe umuntu kivuze. Bati abandi baraza mugakingura, none ngiye mundaje ntago mukinguye. Bati mukingure nahageze. Nyirururemba ati karabaye. Inase barahakomanga. Umuntu mwegeranye mumerekeze ndumvira ngo Imana izakurinde gukomanga mu izina rya Yesu. Eri. Hanyuma baraza bakirebye bona ni kigabo gisa nabi gifite akavuyo kenshi. Kiti kuki mwatinze gukingura? Ntago ro dukinguriye. Twa tuje kureba umuntu uri gutera akavuyo. Baravuze ati urava ukajyaye. Kiti se ntago mubona konje ku rurembo. Wanyuze hese aho nanyuze ntibibareba mfa kuba nahageze mukinguri. Data wa twese we. Ufite se urwandiko rw'agatanga ka mbere, uku n'ukwizera umwami Yesu, n'ukuvuka ubwa kabiri. Haleluya! Hanyuma bati ibyagatanga sinabengenye nakoresheje imbaraga zanjye. Baramubwira bati inzira ni imwe, n'ukwizera umwami Yesu ukavuka ubwa kabiri, nicyo kiguhesha amahirwe yo kwinjira muri ururembo. Bahita bamwereka aho yakoreye. Hari muri imyo arimbye aravuga ngo hirya y'umusaraba, ngo yabonye ngo umworera ngurimo ngo wakamo umuriro. Bakristo bene data, mucunge neza muye mutari mu madini, mumushaka ibyo Yesu atanga, ariko mutaramwizera, mutarandika mu gitabo cy'ubugingo, mutaravuka ubwa kabiri. Amen. Cyane amen. Niyo mpamvu abantu ubutumwa bwiza babuhinduye ibiryo. Sanga abantu barimo barabyina ukagira ngo n'umwuka wera, kumbi bari kubyina umwuka w'ibiryo. Abati Yesu yampaye ibiryo, ugasanga ibyo guhura nawe ngo amuha Yagakiza wapi ntabizi, arimo arabyina ko yamuhaye ibiryo gusa. Hanyuma ugahita wibaza, ubu umwami Yesu yakemera akava mu ijuru mu cyubahiro yari afite, yarangiza akaza mu isi azanywe no guha abantu ibiryo.
bana yaramye mwari muzi ko ibiryo yasanze bihari? Ibiryo byari bihari cyangwa ntabwo byari bihari? Ubu Yesu yakemera akajya ku musaraba akabangwa bakamutera imisumari ari kugira ngo tuzarye, kandi ibiryo ryari bisanzwe bihari. Ubu Yesu yava mu ijuru akaza ikimuzanya ari kugira ngo abantu ama etage n'ubundi yari asanzwe ahari. Muzasome buzura umwuka wera bawuzuriye muri etage mu cyumba cya hehe, ubwo ni muri cadastre yahozeho. Aha, Elisa bamucumbikiraga hehe? Ubwo si muri etage. Dore ikintu cyatumye Yesu ava mu ijuru akaza mu isi akemera kwihindura umuntu nabwo umugaragu w'imbata, akemera kujya ku musaraba kubw'ubushake bwe, agatega amaboko bagateramo imisumari. Yaje kugira ngo aduhuze n'Imana. Haleluya! Umuntu yongera muhuze n'Imana. Sifa kwa Mungu. Niyo mpamvu biravuga ngo icyakora bamwemeye bose, kabiri bakizera. Urumva ko kwizera kuragaritse, bahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Iyo wizeye umwami Yesu, ikintu Imana igukorera ihita kwiyandikishaho ikavuga ngo ndakubyaye uri umwana wanjye. Mana muyiha amashyi menshi mu izina rya Yesu. Ese muri iri teraniro harimo abana b'Imana? Hari abantu bizeye Imana yandikisho bizera ko ari abana b'Imana? Bana b'Imana, haleluya cyane, haleluya. Nimba hari umuntu ukomeye mu isi, ni umuntu wanditswe mu bitabo by'irangamimerere byo mu isi, akaba yanditswe mu gitabo cy'itorero cyangwa idini runaka, ariko no mu gitabo cy'ubugingo, mu gitabo cy'irangamimerere cyo mu ijuru naho akaba yanditsweyo. Uyu muntu arakomeye mu izina rya Yesu. Nubwo isi itamenya gukomera kwe, ariko mu ijuru barabizi ko akomeye, ni umwana w'Imana. Abana b'Imana, haleluya, sifa kwa Mungu. Kandi mbibutse ko abantu bavutse ubwa kabiri bari muri Kristo Yesu, Imana yandikishijeho, ni nabo bari ku mugongo wayo. Hari abantu tubyira ngo turi ku mugongo w'Imana n'abatarakizwa bakayiririmba. Imana ntishobora gukora ikosa ryo kuguheka utaravuka. Nundi haye ku muntu wagize gute? Umuntu utaravuka hekwa ate? Ko mubizi mw'ababyeyi mwe, umuntu utaravuka arahekwa. Hahetswe umuntu wagize gute? Utariko nanjye ni ku mugongo w'Imana nubwo ntizera. Reka ibi ngibi umuntu ashobora gufata umwana w'umuturanyi yangiza akamumuhekera kaga. Imana ntishobora guhekera rubandi, ikabo yabyaye bonyine gusa. Amasezerano yose mubona ari muri Bibiliya agenewe abana b'Imana. Abatari bo bayishyira ariko bibeshyera. Haleluya. Imana ishimwe ko mubyumvise. Kandi aba bana b'Imana barakomeye. Yohana ukuntu yavuze ngo bakundwa ubu ryari turi abana b'Imana, aravuga uko tuzasa nago kurerekanwa, ngo ariko Kristo niyerekanwa, aravuga ngo tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari. Aravuga ngo ufite ibyo byiringiro agenda yiboneza nk'uko wagize gute. Harimo ijambo rikomeye ngo uko azasa niko tuzagira gute. Iri jambo nimba baroko barisoma ariko bakaryumva. Uko Yesu azasa niko, ukuntu Yesu asa murabizi. Yesu ni umugabo utangaje. Ntimugire ngo arasa nk'uko yarameze akiri mwisa ataradupfira. Amaze kuzuka yasubiranye ubwiza bwe. Sifa kwa Mungu. Yigeze yiyereka Yohana ku kirwa cy'Ipatimo. Murabizi ko babanye imyaka 3 n'igice. Ariko yaramwiyeretse aramuyoberwa kandi barabanye 3 n'igice. Kubera iki? Yari yarasubiye mu bwiza bwe. Yesu ni umugabo utangaje. Ni umugabo ukaze, aramutsa kugendereye. Aramutsa kugendera ubwiza bwawe bwaguhindukira nk'ububore. Yohana yaramubonye ngo yagiye kumva yumva ijwi rimeze nk'iry'amazi asuma cyangwa se nk'iry'impanda. Ahindukijwe no kureba ibyo yumvise, ngo yitabora ibitereko birindwi by'amatabaza. Ngo abona hari umuntu wari ubihagazemo. Haleluya. Ngo afite inyenyeri mu kiganza cy'iburyo. Inyenyeri mu kiganza cy'iburyo. Bibiliya iravuga ngo Yohana yaramuvuze nyine, yamuvuze nyine ubundi ntabwo yari kubona uko amuvuga, ariko yatanze ibigereranyo kugira ngo nibura abantu bumve ko ari umuntu ukaze nyine yarabonye. Yaravuze ngo umusatsi we ngo n'umutwe we ngo byeraga nka sherege. Ataba twese we. Cyangwa se ngo nk'ubwoya bw'intama. Ngo amaso ye ngo yarameze nk'ibimi by'umuriro. Ni neza azagerageresha ya mirimo birivuga ngo izageragereshwa umuriro.
hanyuma ngo mu kanwa ke ngo havagamo inkota ityaya mugi yombi. Mvuye umugabo ngo yari yambaye ishuka ndende ayikenyeje umukandara w'izahabu cyangwa se umushumi w'izahabu. Ngo arebye ibirenge bye ngo abona bimeze nk'umuringa w'umuteke ngo watunganirijwe mu ruganda. Mvuye umugabo Yesu we. Yohana mubonye aravuga ngo kuva navuka uretse nabo nabonye nabo numvishe bavuga nta mugabo nigeze numva bavuze usa n'uyu nguyu. Ngo ahita mwikubita imbere nk'upfuye. Police Yohana ni umukiranutse ariko ubwiza bwa Yesu abonye butumye yikubita imbere nk'upfuye. Ibi mujye musenga kubera kutizera ngo Mana ngo ndamutse ngo nkubonye uyibonye n'amanyanga yawe ca mwuka waherasha ngo Mana ngo nyiyereka. Abizera bigeze bagira akakavuyo bakaje bababwira Mose batari kuretse gukabya ubona ari wowe Imana yavugana nawe gusa twe ntiyavugana natwe. Mose ajyana ikirege Uwiteka aravuga ati barekaramye ngo barashaka nabo kukumva. Imana ati oh la la barashaka kunyumva. Genda babwire boke bakarabe bihezure bafure bazaje kubonana n'Uwiteka. Be ubareke ndabahabura ku buryo bazaje bagendana nawe bakuba. Barangije ku munsi wa gatatu bazamuka umusozi. Barazamuka bakigera hagati y'umusozi imirabyo iratangirira irabye inkuba zirakubita. Babaza Mose bati se n'ukwiza. Mose arabwira ati reka deri yaza se ntabwo iraza ati bakumurabira inkubira kubise babona hejuru umwotsi uratsumbye nije se reka ntabwo iraganya. Ati ibi nyine ni ibiyitegurira ubu ntabwo iraganya. Abagabo batangira kwitura hasi aba bagore ibitenge birabacika bigwa hasi. Abana batangira babwira Mose bati niba ari kwiza twebwe barabati ntabwo ari kwiza ntabwo iraza timwitonde ntabwo iraza. Barabati ntabwo tugiye gushirira aha jya uvugana nayo ibyo uzajya utubwira tuzajya tubyemera. Muyimera amashyi menshi mu izina rya Yesu. Haleluya. Umuntu yakubitwa rikiza ngo Mana ngo ndamutse nkubonye Mana. Uramutse ugize gute? Uvuze ngo uramutse ugize gute? Uramutse ngo uyibonye ariko Mana ibi ngibi nabyo ni ukutamenya Imana. Yohana amaze kwikubita imbere ye nk'upfuye ngo yamwikubise imbere ngo nk'upfuye. Muzasome niko havuga. Yesu aravuga ngo oh mwana wanjye rwose. Aratambuka ngo amufata ukuboko aramuhagurutsa ndamubwira ngo witinya Yohana ndi uwa mbere nkaba n'uwimperuka. Icyakora nari narapfuye ngo ariko noneho ndiho kandi mpora witeka ryose. Aramubwira ngo kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu. Bibiliya iravuze ngo uko tuzasa uko nguko Yesu Yohana yabonye Yesu asa natwe niko tuzaba dusa. Bana b'Imana turakomeye. Ho tujya ni heza kuruta aho tuva. Tubikiwe ibyiza mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu batubanjire bahuraga n'ibigeragezo ariko bakibuka aho bajya bagahumurizwa bakavuga ngo noneho nta cyumubabaro ntwaye kuko nzabibagirirwa kwa Yesu. Imana ishimwe cyane. Noneho nta cyumubabaro ntwaye kuko nzawibagirirwa kwa Yesu. Nubwo nyifite kubabazwa mu isi mu ijuru nta mubabaro n'urupfu. Imana izaha nagura amarira izavanaho mubabaro. Imana yacu Imana izaha nagura amarira izavanaho mubabaro wose. Umubabaro n'uw'igihe gito ijoro naryo n'iry'igihe gito. Ndirira kenshi muri iyi si ndimo ngo ariko nuko ntarabona Yesu. Hazabaho igitondo gihoraho nibwo ntazongera kurira. Hazabaho igitondo gihoraho nibwo ntazongera kurira ukundi. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Iyo twizeye umwana w'intama
biduhesha uburenganzira bwo guhinduka abana b'Imana, tukaba mu isi dufite ibyiringiro byo kuzabana nayo kandi dusa n'umwami Yesu. Imana ishimwe cyane. Hanyuma twihuse, kwizera kuzanwa n'ibintu bibiri. Amen. Eko mutikiriza. Amen. Paulo yandikira Abaroma yaravuze ngo kwizera guheshwa no kumva ijambo ry'Imana. Ikintu cyambere kizana kwizera ni ukumva ijambo ry'Imana. Amen. Kugira ngo tujye gukizwa twumvishe ubutumwa bwiza, turangije turizera duhinduka abana b'Imana. Hanyuma mbibutse ko iri jambo twizera tugahinduka abana b'Imana ni naryo rigenda rikuza kwa kwizera. Niyo mpamvu iyo umuntu amaze guhinduka, Yesu yavuze ngo mubigishe. Mugire gute? Ni ukugira ngo kwizera gukure. Kandi abarokore ba kino gihe ntago bagikunda ijambo ry'Imana. Natangajwe nuko abantu bajye gusenga, bataha nta muntu ugize gutya ngo urangwa nabisobanuri, kandi bumvisha ijambo ry'Imana bagataha bavuga ngo Imana ntiyavuze. Mutiza hari umuntu wigishe ngo twumvishe ijambo ry'Imana, Imana yavuze ngo ntago yavuze. Kakaho mwumvishe ijambo ry'Imana none Imana ntago yavuze. Ariko ndanarumbiye koko. Oya, mwumvishe ijambo ry'Imana none Imana ntiyavuze. Guhanura ni bumwe mu buryo Imana ivugiramo. Amen. Amen. Ariko ubu mbabwire ko n'ubu ngubu biri kuvuga. Iri ntago ari ijambo ryanjye, ni ijambo ry'Imana. Uwo muntu mwegeranye mumpera ikiganza ngo Imana iri kuvugana natwe. Haleluya! Imana irimo kuvugana. Murumva ari kuvuga? Murumva ariyo? Haleluya! Rero ijambo ry'Imana, hari uko benshi batunze Bibiliya, usanga umuntu Bibiliya ibikobokobo byaracitse kugira ngo byacitse ari kuyisoma, nukubera kuyirambura kenshi ari kuyisoma, gumi nukubera kuyifata nabi. Niyo agiye kuyisoma abantu benshi kandi niko mumeze, muyisoma mu buryo bwo kurya amana. Niyo mpamvu iyo muhuye n'ababayobya muhita mwirukanga, kubera ko nta kuri. Kwizera kuzwa n'ijambo ry'Imana, kuzwa no kumva ijambo ry'Imana, ariko ni naryo rigukuza. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Nago mureke iyi Bibiliya tuyikure mu bitabo, tuyibike mu mitima mu izina rya Yesu. Uzi n'abasoma Bibiliya Celestin ukuntu bayisoma, agira gutya karambura, abanyabyaha bazahanwa, agahita mu izina rya Yesu ati alala seko ndababeshyera se, abeshe ndababeshyera. Agahita bumva vuba vuba. None kubumbye vuba iryo rigenewe bande? Uzi impamvu ari ryo? Reba amagambo yose ari mu Bibiliya niryo yisubwaho. Burya niryo ryahari ryawe. Burya agahita bumva vuba vuba ati mu izina rya Yesu ati. Akarambura mu byahesho ati hanze hazaba imbwa n'abarozi kati mu izina. Ati shati. Ariko subi ibi nibikira ati mu izina rya Yesu. Kongera akarambura ati ubwanjye nzabyikorera, nta kizatuma izina ryanjye ritukwa ati amina. Agahita byandika mu ikanina ati Imana ivuganye nanjye. Burya na mbere niyo yavugaga. Burya na mbere niyo yavugaga. Umuntu mwegeranye nakumira ikiganza kumbwira ngo ujye uhera ruhande mu izina rya Yesu. Ibirimo hano byose birakugenewe. Oya bibwire nka babiri, nta bubwire ngo ujye uhera ruhande, birimo hano byose birakugenewe. Ibintu byo kurya amano. Umuntu yasoma gutya Bibiliya akazakura mu mwuka koko. Ubu wasoma gutya Bibiliya ugakura koko. Ugomba guhera, dukeneye gusoma Bibiliya tukarenga ku rwego rwo kuyisoma, tukagera ku rwego rwo kuyiga. Kuyiga mvuga ni ugusoma ijambo ukariva hari uko urisobanukiwe. Haleluya! Utarisobanukira ukegera abakuze cyangwa se ugasenga umwuka agahishurira. Ntago Bibiliya ntago ari izi nyuguti. Ijambo ry'Imana ntago ari izi nyuguti, ahubwo ubuzima buri muri izi nyuguti. Haleluya! Iryo jambo ry'Imana. No muyisoma gutya ntago muzakura. Kwizera guheshwa no kumva ijambo ry'Imana. Ikintu cyambere gikuza kwizera. Amen. Nuko ijambo ry'Imana rishoho kugwira muri twebwe. Kandi dukeneye ko rigwira muri twe, hanzanga hari ubuyobe bukomeye. Murabizi ko hari abantu bahirutse ngo guhishurirwa ubundi buntu. Hari ubuntu bw'Imana dusoma muri Bibiliya ngo hari ubundi bavumbuye. Ubwo bavumbuye bubahesha ngo gukizwa, ariko ngo bakabafuri ku byaha. Nyamara twebwe ubwo tuzi twahishuriwe,
amen. Kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwagize gute? Bwabonetse. Noneho umwanditsi aravuze ngo buratwigisha, ni umwigisha, butwigisha kureka kutubaha Imana, bukatwigisha gukiranuka, bukatwigisha kugenda twirinda. Hari abandi rero bavumbuye ubu ngo butabigisha ibi ngibi, kandi abantu bari kubyigisha barimo kugira abayoboke benshi. Bakristo bene data, mureke dusome Bibiliya, ijambo rya Kristo rigwire muri twebwe. Muvuge ngo amen cyane, haleluya. Nuza no gusenga hano uzana ikayi, ako wungutse ukandike nugera mu rwongera usubiremo, biradufasha gukomera mu buryo bw'umwuka mu izina rya Yesu. Mana ishimwe cyane. Ijambo rya kabiri, ikindi kizana kwizera ni ugusubiza amaso inyuma ukagenda n'ifoto y'Imana yakoze. Bantu benshi bahora bareba iby'Imana itarakora, uriyo kugira ngo barebe ibyo yakoze. Amaso atizera areba iby'Imana itarakora, amaso yizera areba iby'Imana yakoze. Ese iby'Imana yakoze birahari? Iby'Imana yakoze birahari? Ikaritsiye kwitavuga. Iby'Imana yakoze birahari? Birahari. Kandi n'ibyo itarakora birahari? Ntibihari? Ibyo itarakora bigize gute? Ariko n'ibyo yakoze bigize gute? Maso yawe narebe cyane iby'Imana yakoze mu izina rya Yesu. Kandi kizakwereka ko ari byo ureba, ko ari byo ureba, ari nacyo cyerekana ko ufite kwizera, nuko uhorana amashimwe mu mutima. Ariko amashimwe ni make nta nayo, ibyifuzo nibyo byinshi. Hari umuntu twigeze dusengana, umunyamahanga, aratubwira ngo abanyafurika dusenga nabi. Tutariko namwe muratugaya. Aravuga ati igihe cyose iyo mugeze imbere y'Imana musenga muteze ibiganza. Nsanga twahimbyemo ikorasi, Mana duteze ibiganza. Umuntu akigera imbere y'Imana akaba ariyo korasa abanza, Mana duteze ibiganza urebe igikwe. Tutisemwe musenga mute? Bati twe dufite umuco wo gusenga turambuye ibiganza. Gutega ibiganza no gusaba, kurambura ibiganza no gushima Imana. Hashima Imana umutima wizera, umutima utizera ntushobora gushima. Hora ureba ibibazo uriyo kugira ngo urebe iby'Imana yakoze. Uganira n'abarokore muri kino gihe uriyo kugira ngo akubwire imbaraga z'Imana, ugasanga ari kukubwira imbaraga z'ibibazo afite. Bera data, mureke dusubize amaso inyuma, by'Imana yakoze birahari. Reba wa muryango wavukiyemo Imana ikagukuramo, uyu munsi ukaba uri umwana w'Imana. Haleluya. Ntago nakibagirwa navuyemo, mbyibagirwe koko. Navukiye mu muryango utazi Imana, utaba mu rokore n'umwe, wa mu bintu byo kuragura no guterekera, nibyo navutse mbona. N'umwana w'imyaka 10 n'ingahe Imana ibinjomboyemo ibimpaye agakiza. Ubu nge mbyibagirwa koko. Ndabyibuka navutse ndi umuhungu wa mbere nkurikira abakobwa 4. Urumva navutse ngenewe. Papa ngorera imihango ibeho nitabaho kugira ngo nzamusimbure, ibyo akora nyine nzamusimbure, kandi yabikoraga kubw'urukundo rwishi yankundaga. Ariko ndashimira Imana ko ibyo yifuzaga ko nzakora ntago ari byo ndi gukora, ndi gukorera Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntago nyabyibagirwa umunsi umwe nigeze naha habaga akantu k'akazu ngo basengeragamo nyine izo mana, kaba ahantu inyuma nyine y'urugo, kahoragamo inzoga, bagafata inyama bakazotsa bakazihanikamo. Ngeze mu rugo nsanga nta biryo bihari, nibuka ko muri kakazu harimo kereke shoze. Ntago nabyibagirwa Mana, mwagiye mwibuka aho Imana yabakuye. Kubura umwana w'Imana uri umugenzi ujya mu ijuru, ibuka nawe mbere aho, reba umuryango wavukiyemo, reba ukuntu wari umeze, reba ibyaha wakoze, none uyu munsi uri umwana w'Imana. Haleluya. Imana yarakoze. Ncunga batandeba ninjira muri kakazu, ikigage ndakinywa, cyari ikigage ndakinywa, numvisha ibondo ryagutse. Reba inyama zimwe mbona zarangiritse, ariko ndeba izo bashyizeho nimugoroba ndarya. Numvisha ibondo ryagutse ndisohokera. Hanyuma papa atashye, mutima urambwira ngo najye marabimenya ko arabimenya, nubwo muri abana benshi mu rugo, ariko araza kukuvumbura kuko ubwita umwuka w'inzoga. Arakuvumbura. Yavaga mu kazi, yajye mu rugo akabanza akajyamo ngo kikajye nyine gusenga. Ibyo basengaga nyine. Mu gihe nyuma ndavuga ni nabivumbura, araza adusaka, namenye ko ari nge ntago ndamukira noneho. Ndagenda ngiye ku muryango, numva ari kuvuga. Habonye nyine bazi nkweye byare ngo babyeyi, niko nyine ngo bara ababyeyi babo nyine. Ngo babyeyi, ngo ndabashimiye ngo ko mwariye, ngo ndabashimiye ngo ko mwanyweye, ngo mwemeye amaturo. Nibutse ko ari nge wabiriye. Ndavuga ni mwapfuye nabi kahise. Nashatse guseka, ndavuga ni nseka, arasubiza ubwenge kugiha mvumbure. Nge kwirembo ndaseka. Ndavuga ni
arimo arashimira ababyeyi ko ari bo babiri ari giye umaze Imana niyabonye ko mfite ishyaka ryo gusuzuga ibintu byabo yarangiza akanyihera agakiza muyimpera amashyi menshi yarakoze. Haleluya! Mpura n'ibigeragezo nyibagirwa umuryango umeze gutya Imana yankuyemo, kandi ashimira Imana ko nyuma yaho gato kubera imbaraga z'Imana zagiye zigaragara twarasenze Imana iragaragara, babivuyemo bararibika kandi abenshi barakizwa. Sifa kwa Mungu. Ubu nibagirwa handi nari ngiye gusaba Imana ikaninda gukorwa n'isoni. Nibagiyeho handi byari birangiye Imana yarangiza ikampagararaho. Ubu byibagirwe koko, nubwo hari ibindi byifuzo bitari ibindi bibazo ufite, ariko hari iby'Imana yakoze. Bakristo bene data mukwiriye kujya mugendana ifoto y'iby'Imana yakoze, kugenda uzirikana imirimo y'Imana, kwizera kuraguka mu izina rya Yesu. Haleluya! Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo Imana yabanaga nanjye cyagihe ikangabiza intare n'idubu, nyamara nawe hari ibintu Imana yakugabije. Amen. Iraza kubana nanjye uriya Mufilisitiya utarakebwe, iraza kumungabiza. Hanyuma reka mbabaze. Amen. Amen. Ndagira ngo mbabaze. Hariya ku rugamba mubona ikibazo ari Goliyati. Iyo abisirayeli babonye ko ari ikibazo bakanacukura imyobo bakayijyamo, Dawidi agaragaza ko nta kibazo afite. Agaragaza ko nta kibazo gihari. Impamvu ikibazo atari Goliyati nuko Dawidi yabonye ko nta kibazo gihari. Ahubwo ikibazo nabari mu myobo kubera ko batizera. Abarokore beshe bameze nka ziriya ngabo za Sawuli. Imbaraga bagakoresha barwanya Abafilisitiya, bazikoresheje bacukura imyobo, barajya kwihishamo. Kandi ntekereza ko ari nazo nyinshi bakoresheje kuruta izo bari gukoresha barwana. Dawidi ahageze bamubwiye ikibazo, aravuga ati nta kibazo mbona. Haleluya! Uyu munsi izina ry'Uwiteka rirahabwa icyubahiro. Yaramwishe cyangwa ntago yamwishe? Ntago iriya nsinzi nta shema yari ifite. Reba abasekere bamenyera urugamba na shefu wabo Sawuli bari mu myobo, agahungu k'imyaka 10 n'ingahe katigeze karwana urugamba na rumwe, niko kishe watumye bajya mu myobo. Ubu harimo insinzi, iyi nsinzi ko kufite ishema. Nekeza ko batashye bageze mu miryango, abagore n'abana bati mwabagaye, bati twabaga mu myobo. Mwakoragamo ikiza, bati twatinyaga Goliyati, ati ni ikigabo kinini cyaduteye ubwoba tujya mu myobo. Arapfuye se, batarapfuye dore n'igihanga cye turakizanye. Ninde umwishe se, bati ni Dawidi. Bagiye kumushaka mu ngabo ngo bamushimire, bati ntago ari ingabo n'agahungu kagashumba. Abagore bato nta bagabo dufite kabisa. Mwari muri mu myobo none agashumba niko kamwishe. Barangije babwira Dawidi bati wagahungu we uri intwari. Niki gitumye abintwari? Nuko afite kwizera. Niki cyatumye abandi babibigwari? Nuko nta kwizera bari bafite. Bakristo bene data, Imana izamure kwizera kwacu. Narimvuze ngo Imana izamure kwizera kwacu mu izina rya Yesu. Haleluya! Ikibazo ntago ari abanaki. Ikibazo nababarebye. Bamwe barabarebye babona ikibazo, abandi babarebye ntibabona ikibazo. Ubwo ikibazo rero ntago ari abanaki. Ikibazo ni 10 bababonye. Barababonye, baraza bavuga bati twabipimyeho, wagira ngo bari bajyanye metero. Gutizera we, ngo tukabona ngo tumeze nk'inzigi imbere yabo. Ngo kandi nabo baturebaga, ngo bakabona tumeze nkazo. Izina rya Yesu. Hahita habaho amatora kugira ngo basubire muri Egiputa. Karebo niyo so barahaguruka, abahungu ndabakunda, bari bafite kwizera. Baravuga bati ariko nubwo mugiye gusubira muri Egiputa, abanaki twabarebye tubona nta kibakingira bagira. Kandi mu ruhande rwacu turi kumwe n'Imana ishobora byose. Nubwo abanaki ari barebare, ntago basuma inyanja itukura Imana yatwambukije. Ibyo uhuye nabyo none ahangaha ntago bikomeye kuruta bya bindi Imana nyamara yagukijije. Haleluya! Nubwo ari abanyamaboko ntago bayirusha Farawo Imana yadukijije. Baravuga ngo ya yindi yadukijije cyagiye, ya yindi yadutabaye cyagiye, ya yindi yaturwaniriye cyagiye. Nibiki twishimira izatujyana muri icyo gihugu. Kandi bani icyo gihugu tuzabarya nk'imitsima. Imana iravuga iti terebye. Nimwe nzajyana kandi niko mufite undi mutima. Uwuhe mutima? Umutima wizera. Umutima ugira gute? Umutima wizera. Babandi bose bibonye nk'inzige nta numwe wageze i Kanani. Bakristo bene data, nukuri Imana izamure kwizera kwacu. Umuntu utizera ntabwo ashobora kunezeza Imana. Tugana ku musozo, umutima wizera ugira ibintu bibiri. Icyambere, ugira amaso y'umwuka areba mu isi y'ibitagaragara. Ndabisubiramo, umuntu wizera wenyine niwe ufite amaso areba mu isi y'ibitagaragara. Hari abantu tuvuga ijuru bigahinduka nk'ishoberamahanga kuri bo, nyamara twebwe amaso yacu ararireba, kandi imitima yacu iraduhamiriza ko tuzarijyamo. Haleluya! Bantu batizera aho bajyo ntago bahabona, ariko twebwe turahabona.
kandi tubona iby'Imana itubikiye ari iby'amaso atigeze abona, n'iby'amatwi atigeze yumva, n'umunezero utigeze kwinjira mu mutima w'umuntu wese. N'iby'Imana itubikiye amaso yacu arabireba. Batubanjirije biravuga ngo bose bapfuye bakizera, ngo batarahabwa ibyasezeranirwe, ngo babiroraga biri kure. Bagiraga gute? Barebeshaga yahe maso? Nta maso yo kwizera. Ngo barangiza bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Ngo abavuga batyo baberekana ko imitima yabo ikumbuye gakondo. Ngo nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kubera ko yabiteguriye umudugudu. Sifa kwa Mungu. Yobu yarageragejwe ariko bimwisuka afite kwizera, anezeza Imana yo kugira ngo yituke. Bibaye byinshi abona isi yamucanze, aravuga ngo nubwo bimeze bityo, icyanze cyo nuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi. Aravuga ngo uruhu rwanjye nurumara kubora, nzareba Imana afite umubiri mushya. Bantu bagira ibi byiringiro bonyine ni abantu bafite amaso areba mu isi bitagaragara. Bene data, hari ibigaragara birebeshwa amaso y'umubiri, hari n'ibitagaragara birebeshwa amaso yo kwizera. Imana izamure kwizera kwawe, ube ufite amaso areba mu isi y'ibitagaragara. Kandi ikimenyetso cyerekana ko umuntu afite amaso areba mu isi y'ibitagaragara nuko umutima ukumbura ubikumbura. Umutima ugira gute? Ikimenyetso cyerekana ko kwizera kuri kugenda kudushiramo. Muzarebe indirimbo zidukumbuze wacu zabaye nkeya muri kino gihe. Iyo amaso y'umwuka arebayo, imitima irakumbura. Ariko twajyaga turirimba, ariko nizaza Mana bari gukizwa ubu ntago bayizi. Bivuga ngo wajuru we turagukumbuye, dufite amatsiko yo kuza. Iyi korasi abantu baheruka barambura ibiganza, abantu bayiheruka. Mana yanjye uzi ko ari bake. Hanyuma se kwitakiririmbwa yabaye mbi. Umva ukuntu ari nziza. Wajuru we. Ubwo impamvu itakiririmbwa nuko urukumbuzi rwagize gute? Urukumbuzi rwarashize. Dufite amatsiko yo kuza. Aya matsiko yarashize. Mana uzamure kwizera kwacu, imitima yacu yongere gukumbura gakondo. Haleluya! Twongera gutekereza ko Umwami Yesu ari bugufi. Imana izamure kwizera kwacu, amaso yacu y'umwuka humuke mu izina rya Yesu. Twongere tube tureba mu isi y'ibitagaragara, imitima yacu yongere kuhakumbura. Nacyo kizatuma tuba mu isi tugaragaza imibereho yo mu ijuru, nuko dukumbura iwacu. Sifa kwa Mungu. Imana ishimwe cyane. Hanyuma icya kabiri, umutima wizera ubaho ufite ibyiringiro. Ufite iki? Nta kintu kigutera ubwoba, nta kintu gituma wiheba, nta kintu gituma utuka Imana, nta biracitse ku buzima bwawe. Kubera iki? Hejuru y'ibyo uhuye nabyo byose urimo urareba imbaraga z'Imana. Usanga umuntu wizera abayeho ubuzima buhumuriza, abarusha ibibazo. Niba ari ikintu gisebetse, nugushyira umuntu icyifuzo. Ugasanga warakomeye ari kuririmba, ubwo Umwami Yesu ankunda ndamara. Wowe uri kurira, mwaganira ugasanga arakurusha ibibazo. Ikibazo ntabwo ari ikibazo ufite, ikibazo no kubera kutizera. Bakristo bene data, abantu bizera duhumuriza baturusha ibibazo. Duhora n'ibyiringiro, duhora dukomeye. Imana ishimwe cyane. Muri ibyo rose ngo no mu byago nzaririmba kuko ndamahoro. Nako birivuga. Amen. Aravuga ngo Yesu ni umukiza wanjye. Nta yindi mpamvu. Abantu bizera bahora n'ibyiringiro, nta biracitse. Ntatera bwoba, nta kintu gishobora kumutera ubwoba. Arabizi ko ibintu byose biri munsi y'ukuboko kwiza kw'Imana. Imana izamure kwizera kwacu mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya! Imana izamure kwizera kwacu barokore. Imana izamure kwizera kwacu. Abantu batizera bari guhemurana muri iyi si. Barimo barafata imyanzuro mu bibyemezo bibi bitewe nuko batizera. Ariko abantu bizera, umuntu wizera abayeho ubuzima buhagaritse ibirenge byahakwiriye. Aho Imana ishaka ko bihagarara niho bihagarara. Ariko umuntu utizera ntago bishoboka. Ndagira ngo dufate umwanya dusenge, umuntu wese yinginga Imana. Kandi mu kwinginga Imana uze gusubiza amaso inyuma, urebe ahandi bagiye usubira inyuma, ubwira Imana ngo nukubera ko kwizera kwanjye ari gukeye. Umbabarire, hanyuma uzamure kwizera kwanjye kugira ngo mbeho ubuzima bufite amanota meza mu maso yawe. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Mwakire neza ijambo ry'Imana.